mwumva inganzi nkirigita mwama akanya nkayibabwira. Reka mvuga indatwa. Mubyeyi mwiza, mugongo mugari uduhetse, maboko meza agabira benshi, akagaba amahoro n'umugisha, nyakubahwa Paul Kagame. Uri intwari. Reka nterure nshyire juru nkore mu nganzo mvuga ibigwi by'intwari FPR Inkotanyi. Mwabohoye igihugu, mudukura mu icuraburindi, mudushimira aho tutishyikiraga, mudukamira yera, abanyarwanda twongera gususuruka. Reka nkomeze mvuga umugabo w'umunyabigwi n'ibikorwa bye by'indashyikirwa. Uwo ni nyakubahwa Paul Kagame. Nyuma yo kubohora igihugu mwaracyubatse, mwubaka n'abene igihugu, amagara yari yaraterewe hejuru murayasana. Niyo mpamvu tubivuga tudatinya, tukabihamya n'umutima wacu wose. FPR Inkotanyi muri intwari. Ndakataje mu gushima intore Paul Kagame. Ba bandi njya numva hirya iyo bajujura batemera imiyoborere ya FPR, reka ngira icyo mbabaza. Ese kuki muheze ishyanga inyuma y'ishyamba kandi umubyeyi yaruguruye amarembo ngo mwinjire? Ni iki cyababujije? Mwumve ibi neza. Mu Rwanda rw'amahoro intero ni imwe n'inyikirizo. Ni ugukora byiza byinshi kandi vuba. Muzaze namwe murebe ibikorwa ubwabyo birivugira. FPR ni ubuzima kuri twe. Ndavuga ibikorwa byawe Paul Kagame, umugabo mwiza w'umunyabwenge n'ubugenge, umurava n'ubudahemuka nibyo bikuranga. Mwatuzaniye iterambere, mutwegereza ibikorwa remezo birimo imihanda myiza. Umuntu iyo akeneye gutemberera hafi cyangwa kure ntibimugora, ahubwo yishima aho yishyikira. Agatega imodoka cyangwa moto cyangwa igare cyangwa akagenda n'amaguru yitegereza ibyiza bitatse urwamubyaye, kuko imihanda y'iwacu ni nyabagendwa. Mwadushyiriyeho ubwisungane mu kwivuza. Ubu ntitukirembera mu rugo ngo tubure uko tujya kwa muganga. Abajyanama b'ubuzima baratwegereye iwacu mu mudugudu, bityo dufite icyizere cyo kubaho. Mworoje abanyarwanda amatungo atandukanye, mwita ku buhinzi n'ubworozi mushyiramo nkunganire. Mwatwigishije kwifata neza, ubu nta munyamujyi n'umunyacyaro, twese turasirimutse. Tubakesha byinshi imfura z'iwacu, Inkotanyi cyane dukunda. Ese mvuga iki ndeka iki ko byose bihebuje? Ubu nta mwana w'umunyarwanda ugikora urugendo rw'amasaha 5 ajya kwiga. Mwatwegereje amashuri hafi, umwana arahabwa ubumenyi ku ishuri akafatira n'ifunguro. Mbega iterambere dukesha ubuyobozi bwiza. Abapfakazi mwababereye amaboko, imfubyi muzibera umubyeyi, abageze mu zabukuru mubabera akabando murabasindagiza. Mwubakiye abatishoboye, mukura abanyarwanda mu mazu yitwa kiramujyanye, aho kuva kuri fondasiyo kugera ku isakaro inzu yabaga ikozwe n'ibyatsi gusa. Ubu mwadutuje mu midugudu y'icyitegererezo, amabati ni urwererane. Reka mvuge ku mutekano, inkingi ikomeye cyane ku buzima bwacu. Ibyo dukora byose ntibyagenda neza nta mutekano dufite. Tubashimiye umutekano muduha. Iyo turi mu mirimo yacu nta gihunga dufite, bitugwa neza. Iyo ni FPR Inkotanyi biri mu kazi kugira ngo abanyarwanda turusheho gutekana. Ni ukuri muri abagabo. Nyakubahwa Paul Kagame, uri indatwa, uri intwari. Ingoma zose ndazikugabiye. Ukwiye ibyiza ndetse ukwiye imidari myinshi. Uri imfura y'u Rwanda, umutima w'ubugwari ntukurangwaho. Niyo mpamvu abanyarwanda bakunda igihugu, twese dutewe ishema nawe. Kangira icyo mbasaba. Twese nk'abitsamuye, inkoko niyo ngoma. Tuzamuhundagazeho amajwi, akomeza tuyobore mu nzira y'ubumwe n'iterambere rirambye. Ubu yinikije irahumuje, kandi atavunaguye ntakwirwa mu ruhago. Reka nsubikira aha, uwavuga ibigwi by'intwari ntiyabirangiza. Nzasubukura ubutaha. Yari umusizi w'umunyarwandakazi Tuyisabe Emma.